ibanga ni ikintu gikomeye cyane. Hari ibindi bintu dushobora gusangiza abandi bantu twizera nk'amabanga, ariko akaba n'ibindi bintu bigoye ko twapfa kubibwira abantu, ndetse akaba bimwe turinda dupfa na wundi muntu uzi ko twabikoze. Ibyo rero nko kuri benshi bishobora kuba amabanga ajyanye n'imirongo ya politike cyangwa kandi kazi muri rusange, ahandi bikaba amabanga ajyanye n'urukundo hagati y'ababiri badahuje igitsina, ubwo n'umukobwa n'umusore bakundana cyangwa umugore n'umugabo. Mu kiganiro turajya tuvuga umugore n'umugabo, ariko byumvikane ko ari abantu babiri badahuje igitsina bari kumwe. Icyambere umukobwa cyangwa umugore atapfa kwerura ngo abwire umugabo cyangwa umusore bakundana, ni ukuvuga ko yigeze gukura minda. Iki kintu gitera ubwoba cyane abantu b'igitsina gore, kuko kubivuga nubwo hari abantu b'igitsina gabo bashobora kubibwira bakabyumva neza, ariko nanone si bose, kereka abagabo bazi gushyira mu gaciro cyangwa bajijutse cyane ku buryo yumva ko ari ukuri gukomeye gusohora ariko kwerekana inshuti nyanshuti. Icya kabiri abantu b'igitsina gore badashobora kugaragariza abagabo babo ni urugero bageze aho mu kubanezeza mu gihe cy'imibonano. Iyigamitekerezo rya muntu ari ryo psychology rivuga ko abagabo kenshi baryamanye n'abagore ngo bakunda kugira ubwoba bwinshi bwo kwibaza niba umugore ari bunezerwe cyangwa atari bunezerwe. Ibi rero bituma ibi bintu bibatera ubwoba bwinshi ku buryo umugore kubwira umugabo we ngo nago ujye unshimisha, ati wenda ufite ubugabo buto butangiza aho nshaka, ati wenda hari umusore twakundanye mbere yawe waneje mu buryo bunobu, barabitinya cyane kuko bazi ko bishobora gukomeretsa abagabo babo kugeza naho bahungabana. Icya gatatu abantu b'igitsina gore batajye bavugisha ukuri no mubare w'abagabo baryamanye nabo. Ibi nabyo biterwa nuko abagore benshi batinya ko umuntu w'igitsina gabo bakundanye yamufata ukundi kuntu kutari kwiza. Nubwo bisa n'ibitagiriwe byerekeza, benshi mu bagore ntibajye bahishurira abagabo ko baba hari undi muntu bagiranye nawe imibonano mpuzabitsina mbere y'uko bashyingirwa. Ku bakobwa naho ntibaba bashaka guhishurira abakunzi babo ko baba bararyamanye n'abandi bahungu mbere y'uko bakundana, niyo babyemera birinda kuvuga ibijyanye n'inshuro ndetse n'umubare wabo baba bararyamanye. Icya kane, kubera ko abantu b'igitsina gore bizerera mu bwiza, usanga ibintu byose bijyanye n'uburanga babiha agaciro cyane. Ibi rero bigahura n'uko umugore arambutse afite inenge ituma agaragara neza mu maso y'abagabo, akunze gutinya kuyivuga kuko aba yumva ko kuyivuga hari igihe byarushaho kuyigaragaza, bityo abantu bakajya bayibona, kandi bitewe n'uko ari we wabyivugiye agahitamo kuba yakomeza kubigira ibanga. Icya gatanu, bitewe n'ukuntu ab'igitsina gore bafashe mu mitwe yabo ko ab'igitsina gabo badaha agaciro ibintu by'imirimbo, ni gake ashobora kukubwiza ukuri kw'agaciro k'imyenda yambaye n'imirimbo. Abenshi mu bagore cyangwa abakobwa bagabanya ibiciro mu gihe bavuga ku myambaro n'imirimbo byabo, ndetse n'ibindi bintu batakaza bo kwirimbisha. Ahanini biba bibeshya mu rwego rwo kwerekana ko ari abanyamutima badasesagura, akenshi bakavuga ibiri hasi igihe babwira abakunzi babo, ariko bagira mu bakobwa cyangwa abagore bagenzi babo bakaba bavugisha ukuri cyangwa bakanabizamura. Ibi ngibi ni ukuri cyane pe, ni ukuri cyane kuko niba umukobwa wenda tuvuge yambaye nka shanete iramirimbo yo mu ijosi, ugasanga arakubwira ati yayiguze ibihumbi 10, ujye umenya yuko akuyeho nk'ibihumbi 20. Kandi nagera muri bakobwa bagenzi be cyangwa abagore bagenzi be, uzasanga avuga ati yayiguze ibihumbi 50 kandi ari nka 30, cyangwa abwize ukuri koko ko ari 30. Ndetse no ku myenda nuko bigenda cyane, wamubaza ati ko mbonye uvuye guhaha ibi bintu byose uguze ubu bigutwaye amafaranga angahe, ashobora kukubwira amafaranga make cyane bitewe n'uko nyine mu mitwe yabo cyangwa se mu buzima bwabo nyine bazi ko ab'igitsina gabo batajya baha agaciro cyane ibintu by'imirimbo, bumva ko ari ibintu nyine umuntu agura ku mafaranga basigaye. Niko abagabo ngo benshi babitekereza, ni nabyo bituma ab'igitsina gore nyine bumva yuko bitari ngombwa ko babwira abakunzi babo agaciro k'ibintu runaka yambaye bihagaze. Icya gatandatu ni ibijyanye n'imitungo. Abagore n'abakobwa bakunze kubeshya ku bijyanye n'imitungo, kandi inshuro nyinshi babeshya bavuga ko ari nta kintu bafite, kandi mu kuri ari abakobwa bishoboye. Iki cyerika kenshi bakibeshya mu rwego rwo kugira ngo abagabo cyangwa abasore bakundana batavaho bivumbura ko barushwa imitungo, cyangwa se bakaba bakwanga kubitaho no kugira ibyo bagurira bumva ko babyishoboreye. Kandi iteka bitewe n'uko umugore arimwe ahora iteka ashaka kwitabwaho, kabone niyo yaba afite ibyamirenge kumuha ibyo witawe kari by'agaciro gake, bitewe n'amarangamutima we yumva yishimye kandi anyuzwe, bikaba ari byo bimutera kugumana ibanga ry'uko yishoboye.
Icyakarindwi ni ibibazo mu mibanire. Jody Wolf, umuganga muri Canada, avuga ko kenshi uzasanga umugore n'umugabo basiganiraho kuba iyo batagira abana n'utundi tubazo nk'utwo. Ngo usanga kubera uko kutumvikana hari ubwo bituma umugore yishimira gukora ibintu bye byose atabwiye umugabo, umugabo akajyanwa kwa muganga wenyine atabwiye umugore ko yarwaye. Wolf avuga ko kenshi kugira umwihariko mu byo ukora atari bibi, ariko akagira ati kugira ngo wubake icyizere umugabo wawe ni ngombwa ko umubwira ibyakubayeho byose. Icyamunani, abantu b'igitsina gore batajya bavugisha ukuri ni imyaka. Nubwo bisa n'ibiti yubashye kubaza umugore cyangwa umukobwa imyaka ye, hafi ya bose mubayibazwa barayigabanya kuko gusaza ni biryohera abagore n'abakobwa. Nunahura n'umusore uzamubwire ko yashaje, ariko ku mugore ho hari n'ufite n'imyaka myinshi wakita umukecuru mukagirana kuri. Abasore bareshya abakobwa rimwe na rimwe uzasanga bakunze kubaza iki kibazo abakobwa gusa bake babasha kubona igisubizo cyacyo nababasha kukibona kenshi nibabwizwa ukuri nk'uko narinde kubivuga. Ibyo bahanga bavuga ko ngo impamvu hani n'abakobwa batsimbarara ku myaka yabo ngo nuko iyo bayivuze rimwe na rimwe batakaza inshuti yewe ukomeje kumuhatiriza byo kukwikiza akubeshya imyaka ye, kandi koko mu bisanzwe imyaka y'umugore yihuta kuri ishuri y'umugabo. Ahani n'abakobwa bakunze kubeshya imyaka ni babandi bagejeje mu myaka ya za 30 y'amavuko. Icyacyenda ni imiterere y'akazi. Bitewe n'uko akazi umuntu akora kagaragaza byinshi ku gaciro ke mu muryango ndetse n'imimerere ye, akenshi usanga abagore bakunda gutaka akazi bakora bagerageza kumvikanisha uburyo cyari keza gakwiriye mu rwego rwo kumvikanisha ko bashoboye kandi arabo kwizerwa. Ahangaha rero kuri ikingi cy'icyacyenda abakobwa benshi cyangwa se abigitsina gore bakunze kugira ibanga cyane, ushobora gusanga akorera ibihumbi 30 cyangwa se ibihumbi 50 gusa ukabona kwara nk'umuntu ukorera amafaranga menshi menshi cyane bitewe n'uko amafaranga yabo make yaba bafite abasha kuguramo nyine cyakindi cyiza yahoze yifuza, ku buryo ushobora kumubona ugakeka yuko afite akazi keza keza karenze kandi nawe nagakubwira yuko ahembwa umushahara mukeya bitewe n'uko nyine bashobora nyine bumva yuko abagabo cyangwa se abasore bashobora kubasika bagira ati uriya pfusha ubusa iki n'iki akazagira akaba yikora bira bintu byose. Niyo mpamvu rero abagore n'abakobwa bakunda cyane kuvuga bati bakora akazi keza kandi mukuru ari akazi katari keza cyangwa se icyo twita akazi katari keza nuko ashobora kuba abona amafaranga make, ariko mukuri bitewe nuko mubona bitewe nuko yitwara ukagira ngo afite akazi keza cyane. Ndetse iyo umuganirije tukora iki ugira iki akubwira yuko afite akazi keza, nashobora kukubwira yuko akazi kiwe kamuhemba amafaranga make cyane. Icyacumi, abantu b'igitsina gore batajya bavugisha ukuri biragoye ko yaguhishurira ibyiyumviro bye. Umukobwa cyangwa se w'igitsina gore nakunze kugaragaza uko yiyumva nyakuri iyo ari kumwe n'umukunzi we. Mu gihe umukobwa ari mu rukundo akora buri kimwe ngo arinde umusore bakundana ku buryo icyo amusabye cyose akimuha gifite. Ubundi ubushakashatsi bwerekana ko hafi igitsina gore cyose ko kigerageza kwihagararaho ku byiyumviro byabo ku buryo umusore bakundana adashobora kumenya ibyiyumviro bye afite muri ako kanya bari kumwe, kuko ngo niyo umusabye ko aryama nawe atabyemera ku munwa ahubwo abihakana nyamara ku mutima we atari ko bimeze, ahubwo we muri we atifuza kukubabaza. Icya 11, abantu b'igitsina gore batajya bavugisha ukuri n'umubare w'inshuti. Nuzatangazwe n'uko umukobwa ubona ari mwiza bigaragarira buri wese akubwira ati nta musore dukundana afite. Bitewe n'uko abakobwa bakunze guhura n'umubare munini waba basaba urukundo kandi batajya bapfa guhita bihutira gusubiza ko bidashoboka, bityo bituma bagira inshuti nyinshi kandi buri imwe iziko ariyo mwami w'umutima. Mu rwego rwo kwirinda kugira abo batakaza mu gihe batarabona abo bajyanama cyangwa se kuba bakwisenyera, bahitamo kubeshya umubare w'abasore b'inshuti bafite kugira ngo batazabura inama n'ibyuma. Urugero hano cyangwa se impamvu nyirizina itera umukobwa kuba yakora iki kintu cyo kuba atabwiza ukuri abasore yigeze kugira b'inshuti umubare wabo, bitewe n'ukuntu abatekereza ati uyu ngo yashobora kunyanga, uyu ngo usimwizeye, niyo mpamvu ibi byose bibatera akavuga ati basi nago nasubiza inyuma uyu nguyu urekana waze mbese muri we akumva yuko icyakoze ari cyanyacyo bitewe n'uko nyina bayumva
ati uriya simwizeye neza ubundi nkuko tubizi muri kamere y'abagore umugore cyangwa se umukobwa ubundi yizera neza ko uwo bari kumwe ari we bazabana mu gihe bavuye mu rukiko hano mu Rwanda amategeko yamaze kubemera yuko ubu ngubu ari umugore n'umugabo nibwo umukobwa kugitije yizera yuko uwo musore ruwe rero igihe batari bajya mu rukiko cyangwa se ngamwambika impeta umukobwa rwose umuntu wese uje aramwemerera kandi akamubwira yuko nta nshuti y'umuhungu afite ibyo ngibyo rero akaba ariyo mpamvu nyine batajya bavuga umubare w'inshuti uza wumva ari we wenyine nyine icya 12 kindi abagore n'abakobwa bakunda kugira ibanga cyane twakita nanone ikinyoma babeshya bakunzi babo nuko umugore cyangwa umukobwa atabwira uwo bakundana ko atameze neza uko bizagenda kose akomeza kubigira ibanga kugira ngo atakubabaza inshuro nyinshi abagore ntabwo ari abizerwa kuko bakunda kubeshya abo bakunda bo bibwira ko bakoze neza urugero mu gihe umugabo avuye muri salon bakamwogosha nabi ariko wakaza yishimye kasa neza icyo gihe umugore amubeshya kasa neza kugira ngo atamubangamira ariko uko biri kose ibyo umugore abigira ibanga kugira ngo umugabo we akomeza agira ibyishimo kimwe nk'uko bigenda iyo atameze neza nawe adapfa kubivuga ubusanzwe umugabo wese ashimishwa no kubona ko atunze umugore we ndetse agashimishwa bikomeye no kuba ashobora gutanga ubufasha mu gihe umugore abukeneye iyi rero niyo mpamvu abagore bakunda gukabiriza ibintu n'ibidakomeye bakabigira byacitse kabone nubwo baba bashoboye kubyikorera iyo umugabo atanze ubufasha birabaneziza cyane icya 13 kindi abagore n'abakobwa bakunda kugira ibanga ndetse ashobora gukora uko ashoboye nabikubwire nuko atazi guteka bitewe nuko mumerere ya muntu yakuze birashoboka cyane ko umukobwa ashobora kuba umwangavu rwose ataramenya guteka nakabuzi yamaze gukura bitewe nuko ibiryo bitetswe ari bimwe mu bigize imibereho ya buri munsi nabura guhura n'umusore bakaganira kugeza aho bageze ku ngingo yo gusangira ndetse byarimba umusore akamusaba ko yamutekera kumva ku biryo yatetse uko bizagenda kose nashobora kukubwira katazi guteka abigira ibanga ku buryo ushobora no guhomba amahirwe yo kuzongera kugusura bitewe nuko atinya katazi guteka ashobora guteka ibiryo bikakubihira kandi kuri we abifatemo gutikuzo imbere yawe ngaye nguko rero ngibye ibintu bigera ku 13 abigitsina gore bakunze kugira ibanga cyane gusa nubwo twavuze ibi nibivuze ko hari ayandi mabanga burumwe abafite ku giti cye bitewe n'ubuzima yanyuzemo kandi atapfa kubwira burumwe wese yewe na wa wundi yita ko ari umwizerwa kuri we bivuze ko aya twe twagarutseho ari ayakunzwe kugirwa ibanga hafi ku bigitsina gore bose iyi ni mwari mushaho nyene Diane Mahirwe mukomeze kugira ibihe byiza.